Ivan Cyomoro Kagame n'umuhungu wa nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame n'umwe rero mu bahungu basa neza cyane akaba rero mu byukuri yagaragaye mu birori by'umuhanzi Trey Songz wo muri Leta Zunze Amerika abyina bikomeye cyane akaba rero yagaragaye mu mashusho yagiye agaragara mu buryo bw'ibanga ku mbuga nkoranyambaga zitandukanye ariko akaba rero yari mu gitaramo cya Trey Songz washyiraga album ye ahagaragara akaba ari album yiswe Back Home. Mu byukuri rero Ivan Cyomoro Kagame ni umusore benshi bemeza ko ari umwe mu basore bafite uburanga bukomeye cyane hano mu gihugu cy'u Rwanda ndetse no ku isi muri rusange. Ikindi nakubwira kuri Ivan Cyomoro Kagame rero nubwo ari umusore cyangwa se ari umuhungu wa nyakubahwa perezida wa Repubulika Paul Kagame ntabwo bimubuza arimwe na rimwe gucishamo akidagadura cyangwa se akitabira imyidagaduro muri rusange. Biragoye cyane wenda kuvuga ngo Ivan Cyomoro Kagame wamubonye mu bitaramo bitandukanye no mu gihugu cy'u Rwanda ariko hari ibitaramo yagiye agaragaramo bitandukanye wenda nti wenda si by'abahanzi ariko hari ibitaramo mu byukuri yagiye agaragaramo yaba ari kumwe n'ababyeyi be yaba Madame Jeannette Kagame cyangwa se nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ari kumwe n'aba Ange Kagame bashiki be ndetse na barumuna be akaba rero mu byukuri ari umuryango w'umukuru w'igihugu bakajya bakunze kujya banyuzamo bakishimisha cyangwa se bakidagadura nkuko n'abandi banyarwanda bose cyangwa se abandi bantu bose bajya bidagadura gusa abari ikintu gitangaje kubona amashusho noneho y'umwana w'umukuru w'igihugu arimo abyina yizihiwe cyane ko ni ibintu navuga ko ari imboneka rimwe ni ibintu bidakunze kubaho cyane. Hanyuma rero ikindi nakubwira kuri Ivan Cyomoro Kagame nubwo tumubona gutya yishimisha cyangwa se yakora iki ibintu bisanzwe ariko hanyuma ikindi nakubwira kuri Ivan Cyomoro Kagame nuko aherutse gushyirwa mu bagize inama y'ubutegetsi y'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe iterambere RDB. Iki kigo rero nicyo gicunga iby'ubukerarugendo kwandika ibigo by'ubucuruzi mu Rwanda ndetse n'ibindi. Ivan Kagame rero akaba afite imyaka igera kuri 30 yize amashuri muri Amerika ntabwo rero akunze kugaragara cyane mu ruhando rwa politike mu itangazamakuru cyangwa se ku mbuga nkoranyambaga cyane ko n'imbuga ze cyangwa se inkuta ze zidakunze gukoreshwa cyane. Gusa muri 2018 akaba yarangije icyiciro cya gatatu cya kaminuza mu by'ubucuruzi muri University of Southern California. Akaba rero ari umuhungu wa nyakubahwa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame Ivan Cyomoro mu byukuri aba yagaragaye yisanzuye cyangwa se arimo arabyina. Akaba rero bivugwa ko yari ari mu gitaramo cya Trey Songz umuhanzi w'icyamamare wo muri Leta Zunze Amerika. Akaba rero ari umuhanzi uririmba mu njyana ya R&B. Akaba rero amazina ye yitwa Tremaine Adon Neverson uzwi nka Trey Songz mwe bishize akaba aratangaje ko yanduye icyorezo cya COVID-19. Mu butumwa icyo gihe yatanze yasabye abantu rero kutamera nka perezida wabo Donald Trump ngo bivane mu kato mu gihe rero babasanzemo iki cyorezo cya COVID-19. Icyo gihe mu butumwa rero bw'amashusho uyu muhanzi yanyujije ku rukuta rwe rwa Instagram yamenyesheje abakunzi be ko abaganga bamusanzemo icyorezo cya coronavirus abizeza ko yishyize mu kato aho atazahura nabo mu muryango we mu rwego rwo kubarinda iki cyorezo. Trey Songz rero yavuze ko iki cyorezo ashobora kuba rero yaracyandura icyo gihe mu bikorwa bitandukanye yaramazemo iminsi ngo byagiye rero bimuhuza n'abantu benshi cyane hariya muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Icyo gihe magambo ye yagize ati mfite umwana muto mu rugo rero byatumaga nipimisha inshuro nyinshi cyane ubwo mperuka nibwo rero basanze naranduye. Abanyamerika miliyoni 7 n'igice banduye iki cyorezo bamwe muri bo babirabura babarirwa mu bihumbi cyarabahitanye ngomba rero kubyitondera ndishyira mu kato iwanjye nirinda kubonana n'abandi kugeza igihe nzakirira. Icyo gihe rero mu gusoza ubwo butumwa Trey Songz yanyujije kuri Instagram yashyiye ko rero sogokuru we yahitanywe n'iki cyorezo mu mezi yarashize yasabye rero abakunzi be kwitwararika kandi mu gihe babasanzemo coronavirus bakemera kwishyira mu kato. Yagize ati nimukabe nka perezida Donald Trump niwe yavugaga ati aherutse kwivana mu bitaro atarakira nyuma yuko nawe baramusanzemo iki cyorezo. Uyu muhanzi rero akaba yaratangaje ko yandiye iki cyorezo mu gihe rero yiteguraga gushyira hanze album ye nshya yise Back Home ku wa gatanu hari tariki ya 9 ukwakira 2020. Akaba rero binavuga ko ari nacyo gitaramo bari barimo kuri uyu umugoroba cyari cyanitabiriwe na Ivan Cyomoro umuhungu wa perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame.
Ikindi nakubwira nuko Ivan Cyomoro Kagame ari imfura mu muryango wa Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame ndetse n'umufasha we Jeannette Kagame akaba yaravukana n'abahungu bagera kuri babiri n'umukobwa umwe barimo Ian Kagame, Brian Kagame ndetse na mushiki wabo Ange Ingabire Kagame uyu wamaze no gushaka akaba yarashakanye na Bertrand bakaba baramaze no kubyarana umwana wabo hanyuma Paul Kagame washakanye na Jeannette Nyiramongi wari warahungiye i Nairobi muri Kenya we n'umuryango we bakunze rero kwidagadura ndetse kandi bakagaragara kenshi cyane bacinya akadiho mu ruhame bitandukanye rero kure n'abandi bakuru b'ibihugu mu by'ukuri Jeannette Kagame rero ndetse n'umukobwa we Ange Kagame bakunze kugaragara kenshi cyane bitabira ibitaramo bitandukanye birimo ibyo kumurika imideri cyangwa se ibyo abasizi n'abageni bahuriza hamwe rero bakamurika ibihangano byabo banditse cyangwa se imivugo muri Kanama 2017 nakubitsa ko Perezida wa Repubulika y'u Rwanda Paul Kagame aherekejwe n'abana be barimo Ivan Kagame na Ange Kagame batashye ku mugaragaro ikibuga cya basketball cyatunganyijwe ku bufatanye n'ishyirahamwe ry'Abanyafurika bakinnye shampiyona ya basketball muri Amerika NBA rizwi ku izina rya Giants of Africa ku ruhande rwa Ivan Kagame yiyeguriye rero umukino basketball yakunze kandi kugaragara mu ruhame ari kumwe n'umubyeyi we mu bikorwa byo kwiyamamariza kongera kuyobora igihugu cy'u Rwanda kuri ubu rero haramwe amafoto kandi Ivan Kagame ari kumwe n'ibyamamare mu muziki wa Amerika nka DJ Khaled, Fat Joe, Two Chainz ndetse n'abandi yakomeje kugenda kwirakwira ku mbuga nkoranyambaga urumva ko rero kwidagadura kwa Ivan Kagame cyangwa se umuryango mukuru w'igihugu ntabwo ari bishya ni ibintu bisanzweho ni ibintu bisanzwe ko bafata umwanya bakajya kwishimisha cyangwa se bakidagadura nubwo atari ikintu dukunze kubona no ku bandi bakuru b'igihugu cyane cyane batandukanye ariko ku mukuru w'igihugu hano cy'u Rwanda Perezida Paul Kagame ngira ngo yagiye agaragara mu bitaramo byinshi cyane tukamubonye wa mugani mu bikorwa byo kufungura za Kigali Arena tukamubonye mu bikorwa bitandukanye ndetse anashishikariza urubyiruko gukomeza kwidagadura twanabonye kandi no muri siporo rusange hano mu mujyi wa Kigali ari we Madame Jeannette Kagame ari Perezida Paul Kagame ndetse na famiye ye cyane cyane Ivan Cyomoro Kagame twagiye tubona mu bikorwa bitandukanye by'imyidagaduro akaba rero ari byo ngibyo mu by'ukuri bikomeza kugenda bivugwa ku muryango w'umukuru w'igihugu cyane cyane ku muhungu wabo Ivan Cyomoro Kagame wabonetse cyangwa se wagaragaye abyina yishimye